umukobwa uvuye mu mihango niwe uba wumva ushaka umugabo cyane. Nk'ubu wayivuyemo nko mu minsi 3 ku munsi wa 4 ukumva ushatse kuryamana n'umugabo, ukumva uba ufite ubushyuhe mu mubiri. Umukobwa nyine uri umuntu w'umusore uzi kureba nawe uhita ubibona. Umukobwa aratangira akakwitoratozaho, ukabona ari kugushotora, ukabona yahiye, ukabona inkanuro si yayindi. Ukabona inkanuro si yayindi, ukabona yahiye, ari kuguma kwegera umuhunga gukurikira. Ubwo nyine nawe ujye uhita wibwiriza. Ibihe byiza mwese mukunda Deep Secret TV, reka nizakomeze neza cyane kandi muguye neza, mwe mudahwema gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi nkuko bisanzwe, kandi mubizi tugomba kubazanira inkuru nziza kandi nshyashya n'amabanga y'urugo n'imyidagaduro. Ibyo murabizi nta gushidikanya. Abadukurikira bari mahanga, reka namwe tubasuhuze, ndetse n'abadukurikira bari mu bihugu bigiye bitandukanye bya Afrika, namwe twizere ko mumeze neza cyane. Yaboneka nimba utarakanda subscribe, reba hasi abantu batukura ukandeho, urebe handitse cyangwa se inzogera naho ukande kugira ngo ujye ubu wa mbere ku biganiro tukugezaho munsi ku munsi. Reka kugira ngo ikaze nizere ko uyu munsi nabwo muri buryoherwe n'iki kiganiro. Turi kumwe n'umutumirwa nawe agiye kugira byinshi atuganiriza, ngira ngo muramubona kuri kamera zacu. Bimeze bite? Ni sawa. Bimeze neza? Yego. Watangiye kujya mu mihango ryari? Njye nagiye mu mihango mfite imyaka 14. Bwambere byari bimeze bite? Ni bisanzwe, umuntu ajya kumva nyine akabona biraje. Duhe nk'ishusho y'umukobwa bwa mbere ugiye mu mihango, ukuntu we byari bimeze. Ugiye mu mihango bwa mbere nyine ubwira ababyeyi bawe ati ngiye mbonye ibintu ntazi. Mama wawe akahita kwigisha, akakubwira uburyo ugomba kwitwara. Urabimenye? Ubibwira ababyeyi bawe ati mbonye ibintu bidasanzwe, bakakubwira ati ceceka, ahubwo nyine kora gutya, nyine wakuze. Aho ngaho noneho umaze kuyijyamo utangiye gukura. Utangiye gukura, utangiye kujya wisiga utuvuta twiza kuko wabonye imihango, mbega nyine urumva ko wabaye umuntu mukuru. Umusore yagukoze ku mabere bwa mbere ryari? Yankoze ku mabere bwa mbere nyine nkiri umwana, none urabona ko maze gukura. Bwa mbere gukora yakubwiye iki? Bwa mbere yankozeho nyine ndamushibura, ati reka reka reka, ati iwacu barambujije winkoraho. Akambwira ati none se iwanyu nibo bazakurongora? Ati ahubwo se ibyo umbwiye ni ibiki? Ati wapi, ntabwo nabyemeraga, narangaga. Wagiye gusura umusore bwa mbere bimeze bite? Ntabwo namusuye, twarakundanye, ahubwo ni umuhungu wansabye urukundo ndarumuha, nawe arankunda, twakundanye imyaka nk'3. Wari ufite nk'imyaka ingahe? Nari mfite 16. Nibwo natangiye gukundana. 16 mitamara 18 tugikundana. Ansaba rero ko ngomba kumuha ibintu ntanabizi. Ndamubwira ati reka data, ati ntabyo nzi, ati ndabikwereka. Ubwo nyine byarangiye amviyoye. Iyo ubikoze bwa mbere ntabwo bikunda, ntabwo bikunda rwose, n'ubwa kabiri ntabwo bikunda. Ubwo nyine ugeraho noneho ukumva byabaye byanarangiye. Bwa mbere ntabwo bishakaga? Ubu bishaka, ariko kubera ko utazi ibyo ari byo, ujya no kubikora ukababara nyine, akakuviyora n'ibintu uba utazi. Iyo uhuye n'umuhungu rero wowe usanzwe ubizi, agerageza buryo ki atakwangiza, akakuviyora yitonze paka ubimenyereye. Twama tugana ku bijyanye n'imihango uburyo wayigiyemo. Ugeze uryamana n'umugabo uri mu mihango? Muri iyi myaka ndimo,
byambayeho. Njyewe nyine umuntu yarambwiye ati mpa kubinda ati ndi mu mihango ntabwo bishoboka. Ati none si imihango ko nta kintu itwaye kubera icyo utamba. Ndamubwira ati ntabwo ari byiza, ati byiza warindira nkakira ukazaza nakize. ngo ndumva ntakihangana. Noneho nyine dusasa isume turarongorana pe, ararangiza. So ndi kuki muvuga ko ari bibi kurongorana umuntu ari mu mihango? Ntabwo ari byiza, bituma udakira vuba. Nimba wayikiriraga iminsi 3 ubwo nyine ihita iba 5 kubera ko wasambanye uyirimo. Ntabwo gusambana uri mu mihango ari byiza. No kuvuga ngo usibye ibyo ngibyo kuba byatuma utinda, ariko kubikora nta kibazo. Kubikora nta kibazo kindi, ushobora no kwita uyisamiramo. Wisamiramo. Ushobora kuba uyirimo ukabikora uzinga urimo urigirira neza, ikahita ikama ikahita igenda. Ubwo ugaheruka iyo ngiyo ugazategereza indi ukayibura. Ubwo icyo gihe abikora uri mu mihango wumvaga bimeze bite? Numvaga nta peti mfite, njye numvaga icyo ngamije ari uko ari burangize. Hari abakobwa bumva ko iyo bari mu mihango ariho batasama, si byo se? Biterwa n'imiterere y'umubiri w'umuntu. Ashobora kudasama, ashobora no kusamiramo. Abenshi bayisamiramo. Abenshi imihango bayisamiramo. Icyo gihe ubundi umukobwa akenera umugabo mu gihe kimeze gute? Mu mihango cyangwa atayirimo? Atayirimo nibwo aba yumva ashaka umugabo. Umukobwa uvuye mu mihango niwe uba wumva ushaka umugabo cyane. Nk'ubu wayivuyemo nko mu minsi 3, ku munsi wa 4 ukumva ushatse kuryamana n'umugabo, ukumva uba ufite ubushyuhe mu mubiri. Ubwo bushyuhe mu bwumva wumva nyine ari ibintu bidasanzwe, nyine uba wumva ubishaka. Urabona nk'umugabo cyangwa se umusore uyashatse umukobwa yamwifuje bigaragarira ku gitsina, umukobwa we bigaragarira he? Umukobwa nyine uri umuntu w'umusore uzi kureba nawe uhita ubibona. Umukobwa aratangira akakwitoratozaho, ukabona ari kugushotora, ukabona yahiye, ukabona inkanuro si yayindi. Ukabona inkanuro si yayindi, ukabona yahiye, ari kuguma kwegera umuhunga gukurikira. Ubwo nyine nawe ujye uhita wibwiriza, umubwira ati twagiye. Kaba kabaye. Nta hantu ku mubiri hahinduka se usibye ko kwirebeshwa ukundi? Umukobwa harahinduka nyine, waba wambaye isuku ukumva iri gutoha nyine, ukumva nyine wabishatse. Nawe mwino minsi bimeze bite? Mwino minsi nyine bimeze neza. Bimeze neza nta kibazo. Uri kubashaka? Ntubibona se? Ntubibona ko n'ububona nashize? Wabibonera he? Tugende unsure urebe. Tugende usure mu rugo nkwereke uburyo nabishatse. Nawe urabireba tu. Ndaza kuguha cameraman. Nta kibazo. Arabakoze. Yakomeciye akajisha se. Nawe yakanyiciye. Nawe yakanyiciye tu. Mwahuje none? Twahuje buri. Kwibarishwa gusa. Ngo kubijyanye n'uko nguko ushobora kuba wakenera umugabo, umusore ko twebwe twiteretera, ahubwo baratereta. Iyo wamukunze wanamwiteretera. Wigize gutereta umusore? Shana ntamukunze pe. Ni umusore nari narikundiye nkabona ni mwiza kurenza abandi, hahandi nyine ntamucaga n'amafaranga. Namuheraga ubuntu, ariko ubwo urumva nawe ntabwo ari ngombwa ngo mwaka ikintu nawe yaribwirizaga. Icyo naba nakeneye akamba ntamusabye. Muri icyo gihe iyo ushaka umugabo, iyo ugeze imana ukamubona kandi uri kumwiteretera, ari agakingirizo no gukorera aho ngaho, ibyiza ni ibihe? Ni ugukorera aho ngaho. Ibyiza ni ugukorera aho, kuko uba wumva umushaka umukunze.
Suri ni kitumviye wambaye agakingirizo gituma bati gukora ibyo byiza. Okay, agakingirizo gatandukanye n'igitsina kitambaye agakingirizo. Agakingirizo ni mu buryo bwo kwirinda, ariko ubundi nta buryohe kaba gafite. N'umugabo ukambaye ntago arangiza vuba, wapi, ntago umubiri uba wahuye n'uwundi. We kuba ari uburyo bwo kugira ngo wirinde ibindi birwara, ariko ntago kaba karyoshye. Agakingirizo nako karyoha, cyakora buriya ka Plaisir karagerageza. Kubera iki Ka Plaisir nimba ari uko haba hariho utuntu tw'uduhera ukuntu, iyo uri kugakoresha uba wumva ari nk'igitsina kitambaye agakingirizo. Uzagera rero mugakoresha wumva uzambwira. Nagakoresha hese? Uzaze nkwereke. Wabuze iki? Uzaze nkwereke. Ntabwo nabishobora. Urabona se ntacyo mfite wagakoresha koko. Uzase nkuza wirebe. Ubu ni iki cyankurura? Ese ubu sinagukuruye? Ntibyabaye tayari, ntibyabaye. Nagukuruye keretse unkoreshejeho nkareba. Byabaye nuko nawe uri kwihagararaho. Byabaye. Ngese ko byabaye. Udukingirizo dutandukanira hese? Udukingirizo turatandukanye natwo. Hari utupfa kugerageza ariko utundi ntago tugerageza, ni ukwirinda ubundi. Imibonano ikoreye aho niyo iryoha. Nta wakambaye gakanga kumukwira? Gakanga kumukwira bitewe n'igitsina cye. Ari kinini? Ari kinini nyine ntikamukwire, kakageramo hagati. Iyo kagezemo hagati ubwo urumva no mu gitsina nyine yirinda kohereza cyane, kamucika kakaguheramo. Uwo kabaye kanini se? Uwo kabaye kanini nyine ubwo urumva abafite igitsina gitoya akurongora agafata akumva kugira ngo ataba kamucika. Ubu byakubayeho ni byari bitoya, byari binini, byahenze? Reka njyewe n'uwo byari kinini. Ubu byanganaga gute? Yego ese waka kaboko kanjye yamuri imeze nk'aka kaboko kanjye, none ibyibushye ari na ndende. Nzanye Prudence mbona wapi ntigenda, ndamubwira ati ariko ubu ibi bintu biraza gushoboka. Abanza ntamo ka Primus ngo ngire courage, ubundi nyine turabikora, mbona birakunze, mbona nta n'ikibazo. Byarakunze tayari, nanjye nari ndi muri mood. Ndakaze. Ndakaze. Merci.